Budensi yana na mugisha ntibavuga rumwe ku mikoreshereze y'ibitabo by'ishuri. Anyese babyutse aho rwamenye umubyeyi we. Nurunana. Kuso wansekera nsekikinye. Birambabaje rwose kubona uri mwa Pascal. Uca hirya no hino horeza abana igikoma nacyo cyavuye wawe nkahuri umuja wawe. Aha, akusenye. Koko ungura cyangwa bigende bite koko. Kuzi ko se na nyina badahari. Bari abana bakaba baburaye. Uburagira ngo koko mbare kibagwe muri uru rugo. Iyo utabagarura hano se ubu bari kubyukushyashyana wita ku bana babo. Aya gigira umutima mwiza ariko mwana wa. Ariko singira umutima mubi nawe urabizi mama. Urabizi. Nanga amafuti n'abanyamafuti rwose. None se ubu ngubu ko nyina arwariye mu bitaro bikuru. Ise nawe akaba ari we wagiye kumurwaza. Tukaba nta mwene wabo tuzi ngo turamuhamagara aze kubitaho. Ubu turabatererana bitabweho nandi koko. Nuko ye, n'akazi kawe mama birakureba rwose ngaho shyashyana nakubwira iki. Ahubwo se ko twagize amahirwe nonsi yatakaza ko yo kabyara umujyanama w'ubuzima wacu akajya mu bitaro kurwaza umwana wabo muto. Ubu ngubu iyo atagiye byari kugenda bite koko nye. Ngaho mbwira. Ugiye kuvuga ko ari wowe wari kujyayo se? Niba wumva ari wowe mwene wabo kwa Pascal. Uka buri mwana abana mukobwa jana nkuremo unkuremo ntacyo mfana n'abari abantu umva mwana wa mukobwa jana mureke hanyuma murebe kuri turiya twana twinzira karengane tutagomba kuzira imyitwarire mibi y'ababyeyi batwe ndakuzi icyo ushyize mu mutwe ntawe kigukuramo mama nashakaga kumenyesha ko ndi butahe ntinze ngaho igendere rwose isubirire mu gikorwa cyawe cy'ubukuru waruje ubahanagure ubuhagire nabasige rwose mbonye batahiruka amazi mama sibyo Muzararaje giye kuvoma twagire barumuna bi. Ubundi akore isuku muri iriya nzu yabo wagira ngo ibaminyaga n'ibinyogoti. None se mukobwa jana yakubura rya ariko aba yasinze koko mama. Ubwo uri ibyibaza nawe. Isugura cyakora iki kere waje tukitegura tukajya ku ishuri. Genda witegure wigendere. Ngwiki? Umunsi se ntabwo ujya kwiga? Ndibuze nyuma yawe yewe, sinshaka guhura na cya Maurice. Maurice wahise noneho? Wa munyonzi unesha umutwe. Ndibutse kirere we, ejo hanze kungurira amandazi nabyishyizemo numva ndababaye. Kutari yese wabaye iki? Ubu nuriho? Ka Jovine karagushutse nawe urabyemera rero. Cyangwa se mwashaka kunyikiza ngo muze kuyarya mwenyine. Ehe, nayo twariye. Kere, uyu munsi urangurira amandazi na soda cyangwa nkurege kuri papa? Ndega se nakoze iki? Ibintu ni bibiri. Kunsengera mu mafaranga uriya munyonzi yaguhaye cyangwa nkabwira papa ko wongo wasigaye baguha amafaranga nawe ukaba sibaho ngaho ba sibasenyene ngo mbahe iki ukaba ibyo bashaka ibi nikira niko mwabana ngo muri mubiki ngende bivuga kere ndabivuga ariko nibiki muvuga papa umukobwa we baramukunze bamuhonga amafaranga none yatinya kujya ku ishuri ngagahora n'uwa yamuhaye ngo ibyo uvuga nibiki oba ndavuga ukuri ariko Munyonzi yakunze kirere urukundo ruramurenga amuha n'amafaranga. Ejo yamuhaye amafaranga none kirere yanze kuyakora ngo ansengerere. Yanga ko tuyagabana rwose ubu bayibitse. Ariko byose byumva neza. Niko, kirere. Ibyo musaza bavuga ni ibiki? Uwo munyonzi ugwa amafaranga n'uwa hehe? Yitwa nde ninde? Ni umunyonzi witwa Maurice naramwiyamye yarananiye. Ayo mafaranga avuga nayo namusabye. Na nayo nshaka niyo mpamvu nacyo nayakoresha. Ndamuhitana we, ndamuhitana haraga umuntu mwabantu. Urabureba? Nifite ubwoba bwo guhura nawe anegera mu nzira akambwira amagambo menshi papa. Itegure kere. Itegure ugende mwana wawe. Niba atazi bushombe agiye kubona uwari we. Arambona. Iyo mbwa. Muretse ariko. Genda. Narame ndutiye Kingston na Sandrine simwe mbaza ni twebwe mwari ese kubasubiriza babigutoreye nara hoya none se muragira ngo nzakore iki mwabana mwe turakora uko dushoboye tukazindukira muri gahunda nzamura bushobozi kugira ngo turebe ko namwe mwazamuka mukagera ku rugero rwiza ariko ni tudafatanya ntituzabigeraho ariko se mwege mwavuze uko byagenze Natwe n'ukuri turashaka gutsinda icyongereza imibare n'ikinyarwanda teacher. None se niki kigaragaza ko mubishaka nduti? Nubunebwe bwo gutita ku masomo yanyu? Oya. None se inkuru nababwiye gusoma mwaraye muzisomye? Ntazo twasomye kuko tudafite ibitabo. Eh? Utabeshya nkaguhana Sandrine.
mubibaza ikigo cyacu gifite ikibitabo ntikirimo. Library yuzuye ibitabo byo gusoma rwose. Ariko rero Sandrine mumwanye mwamumuhoye ubusa kuko ntabeshya. Ibitabo mwadutumwe nabyo twahawe. Mwasanze mwarimu umugisha adahari se? Kuki mutagarutse ngo mumbwire mubahamagarire? Maze yabuze gato ngo dukubite. Ngungu iki Kingston? Bazana aramena nduti. Nibo bari imbere. Njye nabacungiraga inyuma. Nanjye kuko nitinya tica mugisha nahagaze mu muryango. Tuzwamwegeye twahavuye dutitira maze. Oya simbyumva. None se nimwamuhaye impapuro nabandikiye zibahesha ibitabo? Twarazitwaje rwose. Ariko yahise atwirukana nta bitabo aduhaye. Ngo kubera iki? Ngo ibitabo si ibikinisho by'abana. Ye? None se mwamubwiye ko mugiye kubikinisha cyangwa nawe nabatumye ibyo gusoma? Kubisoma. Simbyumva neza. Ngaho nimugiye kwiyicarira ndi buvugane na mugisha amenye impamvu mutahawe ibitabo. Ariko se ninde yatumye wambara igikoti cy'umukara koko ugaturamo n'amadaro bindi y'umukara n'ikigufero tukufuka mu maso gusho? Yewe muri make nabaye ninjo. Yewe nuko ninja ntamuzi ariko rwose ntaho wapfa kumenya uburiwe pe. None se byakugendekeye bite? Ugiye gukina filime ugiye mu biki? Oya dore nagaruka amaze iminsi kazengereza rwose umukobwa wanjye Kirere. Kirere? Ubu rero ndashaka kugafatira rwose mu cyo akiyanangiriza ariko akica ndetse niba ruko bimeze ndahagararana nawe rwose ngo ufashe tugakosore gushoboka tugakosore. Ababyeyi rwose twabyaye abakobwa twaragowe no kuri kw'Imana kugarwa gusa umwana asigaye apfundura amabere izo ngegera zikaba zamutenda no kuri kw'Imana cyihore mundekire ndamwikosorera rureme ndamwihanangiriza rwose ku buryo ahabonye isomo najya atekereza umukobwa wanjye azajya afatwa rwose na muzunga. Niko se busho ndakumva ubanze umenye neza ko uko biteye gute ataba ari umusore ufite gahunda kuko Kerere nawe amaze kuba inkumi rwose. Ariko rureme ndakumva Kirere yaba inkumi yagira koko ubu batangira kumutesha umutwe kandi akiga? Oya nanone none umwana agomba kubanza akiga rwose akarangiza da akaminuza rwose akaminuza kandi wa mugani wawe udakumiri hakiri kare byamutesha umurongo. Ngomba gutesha ereguye mukobwa wanjye bura rwose agomba kwiga kazavaho umuntu ukomeye. Yego rwose. None se rureme ndakumva ubundi ko kuvuga ari gutaruka ugira ngo niduhuye na nagushakaga washakiraga amahoro gusho? Cyane rwose nagushakaga pe mbese nk'umworozi wabigize umwuga ndakumva kandi uzwiho kugira rwose nka zikamwa ibihe byose nashaka rwose ko unshyira mu bakiriya bawe. Yego kuko izi rwose ukaduha amata rwose tukinywera. Ya amafaranga yawe kunye hombye gusho utiki faranga benda hombye pe rureme uramenye ntumukanire rwose ukwezi rwose nakugize mu mugisha nashaka kukwishyura rwose amafaranga y'ukwezi kose umuryango wanje rwose ukanwa amata ntibyakunda busho umukamo wose barawufashe asigaye rero sinajya koraho da kuko niyo natwe mu rugo tumwe aho ntiwumva ubwo ntiwumva ko iwawe mu rugo mudashobora kubura amata kuko woroye inka rwose rureme. Hari kera rwose ntarasobanukirwa n'akamaro k'ibikomoka ku matungo ubu sinacura abagize umuryango wanjye amata yo kunywa. Rureme ndakumva nange rwose bikomoka ku matungo ndabibashakira wumva se iryo gi bararibona kuko rukoreye inkoko ehe kagura indagara rimwe na rimwe ndetse ako kabaga nako nkagaha rwose ariko numva ngomba no korora inka rwose ikamirwa abagize umuryango wanjye. Ewe ndabibwira kamanzi rwose dushaje ko twakorora inka naho ubundi oya tugomba kuyorera rwose. Niko uranshaka cyane ku buryo utakwihangana ngo tuze kuvugana mu kiruhuko cya Sayi n'Evidencia. Wowe ndagushaka cyane kuko imyitwarire yawe yanyiciye akazi mugi. Njyewe mugisha? Wowe rwose. Mbabarire rwose nayo sambabarire. Niba hari ikosa nagukoreye ntarizi mbabarira rwose. None se mugi. Ndakumva. Ko hashyizweho remedial learning cyangwa gahunda nzamura bushobozi ngo dufatanye kwigisha abana basigara inyuma nabo babashe gutsinda ku kigero cyagenwe bazatsinda batubima ibitabo byo gusoma. Ese nibyo? Ahubwo rero nakugaye cyane Budensia. Niko umuntu nkawe w'umwarimu ntuza agaciro k'ibitabo. Ndakazi cyane niyo mpamvu nohereje abana ngo bibahe babisome bibafashe kumenya gusoma neza urwo rurimi rw'Ikinyarwanda n'urw'Icyongereza. None se nta gitabo cy'umwarimu ufite Budensia?
ukagira n'ikindi cyagenewe umunyeshuri bahango basome mu gihe cyo gusoma. Ukumva ko igitabo kimwe rero gihagije mugi. Mujye mukoresha icyo rero. Hanyuma ibindi bikora iki muri library? Bibike nyine kugira ngo bitangirika. Simbyumva kimwe nawe mugi. Kubera iki se? Ikigo cyahawe ibitabo ngo bifashe abana mu myigire. Nticyabibahaye ngo bibikwe mu isomero. Oh my God. Niyo mpamvu nyine atari wowe wahawe ako kazi ko gucunga bibliotheque. Iyo bayigushinga nta gitabo na kimwe kiba gisigayemo. Mugi, ibitabo nsaba si ibyo kujyana iwanjye mu rugo. Ni ibyo gufasha abana nigisha kumenya gusoma neza ururimi rw'Ikinyarwanda n'urw'Icyongereza. Bagasoma bakumva umwandiko, bagashobora no gusubiza ibibazo bibazwa kuri uwo mwandiko. Nangere n'inshingano zanjye n'umutekano w'ibitabo. Mana yanjye, njye sinkumva mugi. Umutekano w'ibitabo ni ngombwa rwose ndabyumva. Ariko ntabwo wabicungirwa bitakoresheje icyo byagenewe. Kwima abana ibitabo si wo muti wo kubirinda kwangirika. Icyiza wabibaha ukabigisha uko bagomba kubikoresha. Kuko umwana aza akamaro k'igitabo ntiyacyangize. Uravuga utyo nk'aho utazi abanyeshuri Budensia. Njyewe mpera abana ibitabo nzabikurikirana. Kuhigimye se? Si inshingano z'umwarimu kwigisha umunyeshuri akamaro k'igitabo? Uko agomba kwita ku mutekano wacyo kugira ngo kitandura cyangwa kikangirika mugi. Ibyo nzabyikorera rwose. Ariko ibintu byo kubika ibitabo kabyima abana ntabwo ari byo pe. No, no, it's wrong. No, ugiye kunyigisha uko nkora akazi Budensia? No, ugiye kunyigisha uko nkora akazi kanje? Umuntu w'umwana w'ejo bundi wakuze nkureba ndi mwarimu. Akazi mazemo imyaka irenga 20, ni wowe ugiye kunyigisha uko ngakora? Iyo umuntu akubajije ubusasa ni umusubizo bundi. Ariko niyo ntunsuzugure kere. Umusore nkanjye w'umutipe ukora nkigurira sitine nshaka simvuga ubusa. Mbese rero nigendere urabona umwanya unesheje umbuza kwigendera. Wanshurije icyo nakubajije se ukareba ko ntakureka ukigendera. Ntacyo mfite mvugana nawe muri. Sindi umunyonzi mugenzi wawe, sindi umuhungu mugenzi wawe, sinafite umwanya wo gupfusha ubusa. Umwanya ariko niwo witesha. Ko nagwaye kashi ngo ugende winezeze, kukubaza niba wararyoye ukansubiza, urumva byagutwara umwanya ungana ute? Ahubwo nawe umenye warankunze utaba ushaka ko dutandukana. Ndakuvumbuye kere. Dekura aski, utongera kwibeshya ngo nkoreho muri. Haba utiteza abari aba Babiloni kere, kuko ufata ukuboko ntacyo bigutwara. Teka icyo kigabo kibanza gitambuke ndakurekure. Kandi wa muhungu we warasaze. Niko sha, uwo mwishyura mushaka w'iki? Wowe se uteye uturuka he? Fabes, ndakubaza mushaka w'iki? Ndekura wa kigabo kitera amata nk'isaha. Uraza umfatira ishati uzinjya na shari wanjye dufitanye ibihe bibazo. Umukobwa wanjye yabashyiriye wa kuva ryari wacyana. Niko, hita ndekura umwana none aha ngaje kwiga. Ngiye vaba sino nahanga. Ngiye baba bo, iyo baba we ni bushombe. Ngiye se. Umukobwa wese kumusuhuza ni. Kumusuhuza se? Umujiga te kiganza, bara no kumusuhuza. Aho waheri nakurebaga. Utekereza ko ntakurebaga bakigoryiwe. Ariko rero gushombe ndekura utancira imyenda. Sinshobora kukurekura na hanga. Ndakujyana ahubwo kwa gitifu none aha ngaha nkurege. Mvuge ko utegera abana b'abakobwa mu nzira ukababuza kujya kwiga. Ushaka no kubagira nabi. Njye ariko ndarenga. Bantu b'inyarembo murahe mureba ndakurengana mushamba nsanze nigendera n'amuhoze. Bushomba haye muri sisomo aracika kuri ingeso se ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana muitegurwa n'umuryango Urunana Development Communication, ku nkunga ya USAID binyuze muri gahunda ya Aurora Wihaze, no ku nkunga ya UNICEF binyuze muri gahunda y'Ishema Program. Mukayikurikira kuri Radio Disco wa gatatu no kwa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukigezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.